mwana n'inzigo Munda we. Umwana wanyu yararuzwe. Nzakubikira ibanga. Barashaka umuvuzi umuvura kandi uwo muvuzi nta wundi ni wowe. Yego. Ko ntigeze mba umupfumu nabera ibyo nzabishobora. Papa. Uzi ko ubanza hari ikindi kintu mumpisha ku buzima bwanjye mudashaka kumbwira. Ngo ndibipfubusa ariko abagore barasaze rwose amafaranga ndayariye kabisa. Genda ndaguhamisha kabisa. Abana we nawe yose nigeze nanaraguraho ukagira imfura we. Abana nanjye byabapfuirwa n'abapfumu. None se mbere utambwiye hano wagiye kwivuza byakugendekeye gute? Ndeka byaranyobeye. Nibanga se cyangwa barakubwiye ngo ntuzagire ubibwira nimba ro byakwicira umuti byose byihorere. Oya ntabwo byakwica umuti ahubwo nuko numvise bigoye. Ibiki se bigoye? Usko basaba kwica umwana w'umugabo wanjye ngo niwe wanzinze ngo sinzabyara. Ngo sinshobora kubyara gihumeka. Yewe biragoye koko. Ubwo suzabikora. Numva nabyihorera n'umuti bampaye nkawujugunya. Oya humiriza ubikora ariko nawe ubyari. Ubwo se mbikoze ubundi simbyare. Uwo mwana yabazize iki? Yahumura uzabyara. Ariko nawe umenye utababaye pe. Bura ntuzi ko ubikoze amashyamba Paul afite amatungo hirya no hino amasambu byose nizi ko byari by'umwana wawe nawe ukabizungura. Bavuga ngo ibyinshi byotsa amatama simbizi. Gusa nanjye kuba nta mwana mfite ariko nawe umenye utababaye. Ibiryo ndabimuha gute? Shaka umwana wanjye. Shaka umwana pe. Nta kindi kibinkoresheje. Mwiriwe mama. Mwiriwe Olivier. Yego mama. Ikomeye. Wiriwe kazi karagenda se? Kazi karagenda nta kibazo. Ese nta biryo biri aha ngaha ngo ngende ndiye ko numva inzara ntemamara kandi ntari bugaruke vuba. Yego reka murebere mwana wawe. Gira vuba rwose njye ku kazi ntakerererwa. Olivier. Karame mama. Ni karibu ku meza. Yoherwe kandi nabisengeye. Urakoze cyane kuba wabisengeye.
umurwayi ameze ateze araho niwe mama w'umwana ndi humura araza kumera neza ariko ubundi muga uyu mwana wacu ntibamuroze oya pe akubwinga araza kumera neza sibyo Shamari uriya mudamu mwari kumwe ndikubona atari ubwa mbere mubonye arasa na Emeline wa mugore twabyaranye wiseka Mark ngo none uriya yaba ari umuhungu wawe byashoboka nzi ko nabonye ari mukuru ntabwo byaba ari igitangaza kuko n'ubundi namutinda nkiri mutoya ko umwana yaba angana kora ntabwo byaba ari igitangaza sha Eric tujye kwita ku bandi barwayi ntabwo nibuza yaba yigeza kwibwira oya ntabwo yigeza nyibwira kuko nasanze ahangayitse cyane nihutira kumuhumuriza yaba ari umwana wanjye kubagaho ni igiki habaye iki ndeka byanyobeye reka nicara umbwire niko Devo ndakumva uzi ko wa mupfumu umuti yampaye ugiye gukora uriya mwana wandi ugiye kumwica oya ntago mu byo twavuganye njye nawe ntago byo kwica biri uraziranye oya nako mu byo twavuganye njye nawe cyagiye tujya kumureba ariko Meri ubundi ubwo ntiwaba umbeshya ahubwo ukaba waragiye ukamwaka imiti yica umwana w'abandi umva reka nkubwire n'izina ry'Imana ishobora byose nubwo Olivier ntamubyaye ariko ntabwo namwanga kugeza ubwo nifuza kwapfa pe nukuri pe reka nkubwire nandise ubu ngubu ari mu rugo uzi yuko ahubwo ari mu bitaro yenda gupfa naho bigeze nukuri pe none waba umbeshya ukaba warazanyemo ibya mukase ugashaka kwica umwana w'abandi mbabarira nukuri kw'Imana ibyo sinanabitekereza nukuri cyebo nukuri uriya mupfumu ndabigenza wamurozi we bakuvuze kera nkagira ngo barakubeshyera none kuko ndabyiboneye Emeline wamuhereye kera aho wica ababyeyi be ngo urashaka imitungo ugera naho umutera aho yashatse umutera kujugunya umwana we none naho yashatse urahamusanza wamugomewe ibyo se ubikuye he siko abo mwasaza abagore bo mwabaye twarasaze umva urabizi ko Emeline ntacyo ajya mpisha yambwiye ko umuti wamuhaye ari wo watumye uriya mwana waba amera kuriya none rero nimba utagize icyo ukora ngo umwana w'abandi akire ibyawe ndabishyira hanze umenye ko nkubikiye amabanga yawe menshi kandi nkubwire urucira mukasoro ugatwara nyoko uriya mwana uri mu mvuga ushobora no gupfa mbere ye urumva tuzareba imbwa n'umugabo napfa ntapfa ibyo ntibikura ko ngomba kuvugisha ukuri ariko urabizi n'isoni vira mu rugo turwo niba ari ubusuko bwakuza banira mu rugo ariko ubundi buriya umugabo ko mbonye nawe ari imbwa y'inkazi
none rero kugira ngo atagomba kuntanga kuri Emeline ntaragera ku mugambi wanjye mfite kuri Emeline ngiye kumwikiza kuko oya uriya si umugabo ahubwo ni igikoko. Ntabwo mbizi banza nari nasinziriye. Ariko nawe ni mukase nyine yamugeragaho se urumva mwitayeho. Mundaranyishe we ayo. Aranashyuhiranye cyane. Mundaranyishe. Arashyuhiranye bikomeye ahubwo. Usanga tuvuge ko ari uburwayi busanzwe nta kindi kintu kiri inyuma y'ibi ngibi. Atari na gusa. None se ushaka kurya iki ngo nkuzane? Nta kintu ushaka kurya cyakozana. Kaje niko ushaka? Yego. Ihangane sha. Ihangane humura. Ihangane uraza kumera neza ndagaruka nyikuzaniye. Ihangane sha, ihangane barakuzaniye. Urwara bukira? Yego. Obedi tebuka urebe ukuntu umwana w'abandi yabaye. Ceceka gicucu ariko uzi ko ushobora kwifatisha. Oya ngwino urebe. Emeline bino tugenda aze kubwira wa gicucu. Ngiye kundangira umuti utuma kirase. Bino kubwira wa gicucu. Mundaranyishe. Ariko Emeline ubugoryi bwawe buzageza wowe urabona umuti urimo urakora aho kugira ngo wongeremo undi ukazana ibintu by'amarangamutima niwo wabyaye waramutaye ntugeze umugirira impuhwe uri uramugirira impuhwe ziki azakumarira iki se? Ariko uretse kubura uko ngira njye ntabwo nifuza kwica. Akuze ukuntu ka Olivier ari akana keza yamfataga nka nyina iyo yahembwe ntabura ikintu anzanira yaba udukweto yaba igitenge. Mana Olivier ntacyo mushinja. Kandi ubugoryi bwawe wari uzi ko uriya avuyeho akakubisa apfuye wari uzi ko ari we wazungura bira byose uriya se azakumarira iki? Ubwo urababaye cyangwa ubundi se ubu mwishe simbyare. wakigoryi ubucucu bwawe uzabugabanya. nagushakaga urafite akanya ngo nkubwire ko ntagutinza. Okay, ntacyo ngaho ngwino umbwira ariko nyine ndi kwihota. Ode, mfite ibanga rikomeye kandi ribi ntashobora kugumya kubika. Uriya mwana wanyu agiye kuzira amaherere. Ushatse kuvuga se ko uburwayi bw'umwana wacu Olivier hari icyo ubuziho? Umva, ndakwinginze umbemo ungirira ibanga
kuko babimenye bahita banyica. humura yewe wembwira nta kibazo. Umva uriya mwana wanyu mumurutse kuko yararozwe. Ngo umwana wanjye umwana wanjye umva mbwira ninde wakoze iryo shyano. Oya reka nigendere numara gutuza uzanshaka nkubwire. Mvaye musore. Bino hano. Si umuntu nta murwaza afite. namutoraguye mu nzira ariko ndamuzi kanze mbahamagarire. Okay, gira vuba uhamagare ningiye kumwohereza ku bitaro bikuru, ngiye kumuha umuganga umuherekeza.